Gitondo turaganira ku magambo Hana yavuze amaze gusubizwa, amaze guhabwa umwana nyuma y'imyaka myinshi cyane ari ingumba. Hana yaravuze hano ku murongo muri Samweli wa mbere ibice 2 umurongo wa 5 ngo: "Abari abakungu baraca inshuro, kandi abari abashonji baradamaraye, ndetse uwari ingumba yabyaye karindwi." Haleluya! Hana ari mu mwuka araririmba, ariko yari avuye kure. Haleluya! Yari avuye kure cyane, avuye mu gisuzuguriro, avuye mu cyangiro, ariko Imana iramuha Samweli, mu mwana w'umuhungu witwa Samweli. Kandi urebye muri Bibiliya, mu mateka ya Bibiliya, nta mwana wa Penina urimo, ahubwo Samweli niwe urimo. Iyo uhetse imigisha, iyo ufite imigisha y'Imana, urageragezwa cyane, ariko humura, ikigeragezo cyawe kiba gihetse igisubizo. Hari igihe uzaririmba nka Hana, hari igihe uzashima, kuko Imana ntawe itakura umuntu kandi nta nawe itageza umuntu. Haleluya! Irakuzi kandi igufiteho umugambi. Humura.